Nyir'amahirwe, wowe nyir'ububasha, yashatse ko wongerwa mu maparuwasi ya Ruhengeri, Musanze we. Nasanze udasanzwe, Musanze si ubwandonde, si ejo n'ejo bundi, isura yawe ibereye paruwasi, kuko aho utuye harisanzuye, Musanze we. Paruwase Musanze isanzurane na Ines Ruhengeri, aho utuye hariranga, niho abahanga bavoma ubuhanga, ubu ntabanga. Mu gihe kigufi uzagirwa paruwasi, kuko umushumba ntazashyirwa atagusesekajeho umugisha. Niyo mpamvu bivuze bitaraba, niyivuguruza ibyo yavuze bizaba, uzagirwa paruwasi. Twe turasabwa umusanzu wo kugutaka mugaragare neza, aho i Musanze uzahuruza abagenzi. Yeyeye, nimuze. Nimuze weye. Umusanzu twubake i Musanze. Banyaruhengeri, muri abahanga, uko mwagenje mwubaka diyosezi iyi Musanze ntimwayihagarika, mupfa gusa kubigira ibyanyu. Yeyeye, nimuze. Ruhengeri. Dutanga umusanzu twubake iyi Musanze. Amaparuwasi hirya no hino, nimukore ku kebo, mubwire abanyu bakore ku note, iyi Musanze ikeneye ingufu zanyu, murasabwa kubigira ibyanyu. Yeyeye, nimuze. Amaparuwasi. Dutanga umusanzu twubake iyi Musanze. Amahuriro n'amatsinda, ntabwo muzatsindwa n'ibitari ibi byakozwe nko guhumbya, imbaraga zanyu zikenewe i Musanze, mukwiye kubigira ibyanyu. Yeyeye, nimuze. Dushyire hamwe. Dutanga umusanzu twubake iyi Musanze. Umusanzu w'inshuti za Yezu. Urasanzwe. Umusanzu w'Abanazareti. Urasanzwe. W'abageni ba nyir'ubugingo. Urasanzwe. Umusanzu wo mu Rugwiro. Urasanzwe. Umusanzu w'abaririmbyi. Urasanzwe. Korupingi Family, muri he? Muharanire guhiga kandi muhigure, igihe ni ngo tubone isakaro, agasima n'ibyuma ni ngombwa, nawe ugomba gufata uyu mugambi, tugafata ingamba. Yeee, nimuze, nimutange umusanzu twubake iyi Musanze. Abanyakigali muvuka i Musanze, abahakunda muteganya kuzaza, muzishimire kubona Musanze mwarashyizeho akanyu, icyama mukabigira ibyanyu. Yeee, nimuze. Abanyakigali. Nimutange umusanzu twubake iyi Musanze. Abadiyasipora muvuka i Musanze cyangwa mwababwiwe, dufite ishyaka ryo kubaka ingoro nziza, mubigizemo uruhare byatugwa neza, kandi namwe nuku mubigira ibyanyu. Yeee, nimuze. Abadiyasipora. Nimutange umusanzu twubake iyi Musanze. Imiryango ya Gisiyo Gatulika, mbazi neza muri abahizi, mukora uko mwagenje cya gihe muhigura, n'ubu Musanze ikeneye ingufu zanyu, kandi musanzwe mubigira ibyanyu. Yeee, nimuze. Dushyire hamwe. Nimutange umusanzu twubake iyi Musanze. Umusanzu w'abanyamutima. Urasanzwe. Umusanzu w'abarejiyo. Urasanzwe. Umusanzu w'abasaveri. Urasanzwe. Abamariyari barakora. Urasanzwe. Abakarumeri hafi aho. Urasanzwe. Abakarizimatike nabo. Urasanzwe. Mwihaye Imana mwe muri he? Muharanire guhiga kandi muhigure, igihe ni iki ngo tubone isakaro, agasima n'ibyuma ni ngombwa, nawe ugomba gufata uyu mugambi, tugafata ingamba. Yeee. Musanze uzahuruza abagenzi. Dufite umushumba yarebye kure, natwe tumuri hafi, mushumba we. Urashagawe mushumba ushoreye ubushyo, warabirahiye ko Ruhengeri izahagarara yemye, maze amahanga agahurura kureba iyi ngeri igaragiwe n'amaparuwasi 1000. Ubu Musanze ntiri Ni nk'inyenyeri, nawe uzanyaga ibyacu, kirazira. Ubu Musanze ntiri kwibere. Nzakora uko nshoboye, nzakora ku gashahara, ariko Musanze nzayitaha. Ubu Musanze ntiri kwibere. Nzagerageza mbwira n'abandi babyumve, maze dusanganire Musanze. Ubu Musanze ntiri kwibere. Iraje weye, iraje. Iraje. Iraje Musanze, iraje. Iraje. Paruwase yuzuye isanzure. Iraje. Irisanganize mu bandi. Iraje. Barindiriye ngo ducinye akadiho, maze Iraje. duce akabonye imigisha y'isese. Iraje. Ni koko Musanze uzahuruza abagenzi. Dufite umushumba yarebye kure, natwe tumuri hafi, mushumba we. Urashagawe mushumba ushoreye ubushyo, warabirahiye ko Ruhengeri izahagarara yemye, maze amahanga agahurura kureba iyi ngeri igaragiwe n'amaparuwasi 1000. Ubu Musanze ntiri kwibere. Musanze we, yizira usome ku muhondo, bakuru bawe na mwaga na mba, iyizire. Ubu Musanze ntiri kwibere. Musanze we, wahawe rugari ngo uje wisanzurana na Ineza wo mu mahumbezi ya Karisimbi Mbuhinge. Ubu Musanze ntiri kwibere. Musanze we, nta cyangiro, nta cyashushagawe n'inshuti, sura dusangiye isano ngabirano, tuzagutaha. Ubu Musanze ntiri kwibere. Komera Musanze, sura dusangiye isano, nsusurukira nsanze amahoro, usangano ry'abasanganira ishobora byose, urashagawe shenge shema ry'iwacu, ususuruka. Iya iraje weye, iraje. Iraje. Iraje Musanze, iraje. Iraje. Paruwasi yuzuye isanzure. Iraje. Iyi sura nukuri irasamaje. Iraje. Ije dusanga, muze tuyihe umwanya. Iraje. Yicaze yombi igabiwe n'umushumba. Iraje. N'ibirimbi ibirori birimbanye. Iraje. Musanze iraje weye, iraje. Iraje. Uragahorana Imana kuko ugira amahirwe, wowe nyir'ububasha yashatse ko wongerwa mu maparuwasi ya Ruhengeri. Musanze we. Uragahorana Gasanzwe. Imana. Udasanzwe Musanze. Uragahorana Sura none Imana. sejo n'ejo bundi. Uragahorana Isura yawe ibereye paruwasi. Uragahorana Imana. Kuko aho utuye harisanzuye, Musanze we. Ye paruwase Musanze, isanzurane na Ineza Ruhengeri, aho utuye hariranga, niho abahanga bavoma ubuhanga, ubu ntabanga mu gihe kigufi uzagirwa paruwasi, kuko umushumba ntazashyirwa atagusezekajeho umugisha. Niyo mpamvu bivuze bitaraba, niyivuguruza ibyo yavuze bizaba, izagirwa paruwasi. Twe turasabwa umusanzu wo kubutaka kugaragare neza, aho Musanze uzahuruza abagenzi. Ye nimuze. Nimuze weye. Umusanzu twubake iyi Musanze. Icyakora Musanze wuzuye isanzure. Izagirwa paruwasi, twe turasabwa umusanzu wo kubutaka kugaragare neza, aho Musanze uzahuruza abagenzi. Ye nimuze. Nimuze we. Nimutange umusanzu twubake iyi Musanze.